Yaha mujya muvuga rero ngo mwabuzaho mucugusiriza ifiriti muntu haze muntu warayo haze yaba ari bijumba yaba ari myumbati yaba ari gitoki yaba ari voka yaba ari mukaru enjoy your life ni nurubuga nkuzaniye kugira ngo nawe ndezerwe dutemberane rero mu duce tugize igihugu cyacu cy'u Rwanda by'umwihariko ubu twafasha kamoto turimo turatembera karere ka Nyaruguru rw'imisozi igihumbi sha nahaze ndi kubicugusa ako ni sinzi niba nijo ndi ubona ibindi agusa niyo ntabibona ariko natembere so nawe rero reka nkubwire wahaze wumva nta kibazo ufite waba uri buryo nijoro waba uri buburare gerageza gutya witemberere wirengagize ibibazo wirengagize intambara enjoying nubundi se ko naheza hisi dore ngiyo moto nayeguye nafatiyeho dore ndi mu mihanda ariko harimo amakoni sha umva haraho nageze none none ninjiye mu gikamyo ariko ibi bintu uzabikora wizeye kuzi moto kuko nubikora utabyizeye izakunoba munsi y'umuhanda cyangwa ikuruhe mu gikamyo bagushyingure da dusigare twirira ifiriti gusa banza checking neza kuzi gutwara moto kandi urebe ko wamenyereye gutwara mu mihanda nk'iyi ngiyi mpuzamahanga ikindi narebe na moto twaye basi ubundi meze ite ndimo nta kibazo ufite naho ubundi ushobora kugenda uri muzima ukagaruka uri mu isanduku reka urayibona rero relax nziza cyane idafite ikitwaye nta mafaranga menshi natanze n'esase gusa ubundi nkashyira utwikuteri mu matwi nkajyana niyumvira za ndirimbo zigezweho kandi ndanicurangira n'iki n'iki nkanyenyera ubundi se amaherezo y'isi ni ayahe ngwino twigendere wowe ntuve kuri kamera reka dukomeze turebe ino video reka dukomeze twenjoying reka twumvane kano karirimbo ariko rero reka ngwe n'ikizamini gakeya wandike muri comment nuvumbura umuntu waririmbye kano karirimbo shyirimo na nimero ya telefone ngenda guhemba reka wumve neza urambwira kwagiye ku bantu ngo bashaka pirimi bantu bahaze dore uko umwana kata moto sha arayiryama urebe je arayiryama irandenze umuhanda dore akindi ni gucura dore sha dukate n'iryo ngiryo dore akine niko sha dore akine niko shaka pirimi sha ngwino ngwereke ngwino w'imbeshe ukabona ugiye kwisanga munsi y'umuhanda reka dukomeze turebe gusa ikomeze imbere uraza kureba hano none twageze abigase nk'aho biducanze mu gakeya akomeza rwose uraza kuhabona hameze neza cyane reka dukomeze twiyere ijisho nuri Jean Baptiste kora subscribe share and comment kugira ngo ubashe kubona na video zindi tuzagenda twaprodinga uko ubucya n'uko bwira so komeza ndaje gatoya. Turabura gakeya cyane kugira ngo dusesekare mu mujyi gake cyane reka dutangire tubare enjoy your life tugeze kure reka nkubwire nawe rero igihe uri mu rugo wumva uhaze yaba ari gitoki bijumba se ifriti se cyangwa igikoma mukaru ushobora gufata akanyabiziga kawe ukabicugusa murabibona rero ko turimo tujyana natwe tubicugusa buhoro buhoro nawe rero cugusa nakubwira iki nuburi butahuka burara wiyangane kandi niburi uri munatahuka rya ubishimira Imana kuko harababuraye ikindi moto ni kurenza umuhanda utayizi ibyo ni kazi kawe niba ngushutse kandi ugatwara ukiyahura mu gikamyo ngo uwo mujyi murabubona natangiye kubereka natangiye kuwusatira
dore nguwo rero kukanyabiziga kanje buhoro buhoro niki niki dore ngurwo rw'imisozi igihumbi rero wabonye imisozi bajya bavuga kara gasozi kari mu misozi igihumbi ubwo na gasozi ka 99 kiri igihumbi 190 sibo bibaze neza ara ibyo bihumbi bibaho ubwo kugira ngo tuzi igihumbi tuba dufite kangahe tuburaho rimwe mubare namwe gusa dore ako gasozi kari muri ya misozi yuzuza igihumbi ubwo hari uko ntabagize simba remeye mwiryamiye nkaba mberetse nkaba mbatembereje igihugu nkaba mbatembereje akarere kose dore ngo uwo mujyi twatangiye kusesikaramo abo ni abantu baba bari muri ambiyasi nabo bamaze guhaga abandi bari mu kazi abandi barimo batembera n'inshuti zabo nuko reka dukomeze ndagaruka mu kanya dukomeze tubiganire bo mwese areka ndeke kwicisha irungu ariko karakuye reka nicurangire buhoro buhoro muremo detecteur ngumvishe namwe namwe muri abana nk'abandi enjoy your life reka twumva ka karirimba ariko ntunuke muri comment umbwire neza reka nanjye rero mbe ngabanyije akazi ki nongere ngaruke dusesekaye mu mujyi neza kandi ako karirimbo munani mucuranga muze kumbwira ubuntu wa karirimbye umuntu uri bwandike comment akambwira wa karirimbye akaza ari uwa mbere ndamugurira ashyiremo na nimero ya telefone ndamugurira pe so umvise ko nanjye nagafashe so reka dusesekarane muri uyu mujyi rero muri kubona neza ndi kugenda nkubereka murabona twatangiye kugenda dufatana n'abantu uri buze kwisanga muri video yihangane nyine cyangwa se yahuri to ubundi se niki niki ko nubundi naheza hisi aje kutureka ariko byiza nuko wakwihangana kubera ko natwe nyine ni kwakundi umuntu abagufashe rimwe mu mwaka ntaga babyiteguye ariko nyine sorry so reka dusesekarane muri umujyi rero wa huye muri kubona kwasesikayemo cacao rero nuri Jean Baptiste ngibisanzwe nuri Jean Baptiste official a video izakomeza ubutaha akana gace ka mbere tubagaragarije agahinda ka buri munsi wakoze iki sundi wakoze enjoy your life nakagaruka cacao bye bye subscribe.